Ngende nabuze ahantu nshaka akazi, ndi kugenda ngo turamufite, turamufite, naho nabuze aho kwirira ibiryo, naho gusa undi akora iki? Wazaza uraza kwihera. Hamwe iki? Kwihera ibiryo. Mbese wavuye iwanyu ujya gushaka akazi ufite ibiki? Ntabwo iwanyu nabiriye, njye iwacu biri. None kuko wari uvuye iwanyu ugiye, ariko rubanda murasaraga cyane, ubu turumbutse iwanyu ngo ujya gushaka akazi. Kubera iki? Ariko Mana yanje we! There is God. Oh. Will you keep quiet? Aya izaba rikora zararwaye sida. Ego ni mukeza. Ngo reka shana ni gukumbura wa Harunu ako nari reba ngo nikire. Reba iki. Ukuja he? Urukuta uyu muziranye, reba rata iki ngo twari turi kwahirara kikazakira kiransereza ngo rukwavuganye ngo rwarwaye sida ntazi nifite mu rugo. Mbese mu kumwese muri byara mwikanzu. Ni kariya gahata kariya katurumbutseyo. Nta kintu twari twikaze ahubwo wari uvuyeho urukuje. Aya iburetse cya kibazo cyo ku nkwavu zawe zarwaye sida n'itezi, ugomba kujya kuzihamagarira veterineri. Njyewe no mu Ego. Ntabwo zirwaraga izo ndwara zibaga Ingingo z'uruhumuro. Ibyo ngibyo birwaraga ibintu byakoranye. Reba, mbwira ahantu wari Rero ugiye. Nazisambanaga. Ko wakora, mbwira ahantu urashaka ugiye. Mvuye ntacyo, mvuye gushaka udutungo two kuvura. Muraho. Jewe umuntu usanga utya nta namusuhuza izina ry'Imana. None se nyine ibyo ni ukubiri ariko nirutse ibibaye imisozi, ariko nabuze imiti bwoko ki? Nagera bifite. Oya, shaka imiti, ibi ni ibiribwa. Mbese urwaye iyihe ndwara? Ibi ni ibiribwa. Ndwaye mukuki, ndwaye mburugu, ndwaye imitezi, ndwaye n'ibindi byinshi. Mukuki satani. Oya, mukuki, mburugu, imitezi, kilimanjaro, kirigorita n'ibindi. Izo ndwara urwaye, izo ndwara urwaye ziboneye umuti mbo nyura nugera kuri dogere selisiyusi 40 uhita ukata gutya, nutambika metero 4 uhita ukata gutya ibumoso, nubongera kubabereka iry'inani yaratiye iry'inani, uhita wongera ugondama, uhita wongera uziringure aho uraba uhageze. Noneho ari imbere na bizavuga hari abantu nabo, nuhagera wongera ubabaze bahita bakurangira guca ukate ugaruke ukate nuza. Muri aho hantu kurangira niho. Niho nanjye ndahazi. Mwebwe ni nyirabwo muzavugana. Yego. Ndarubonye ngera rutungutse heza. Narigize ni uruzima urukuza. Nanjye rata ikorero shenda warapayutse uturumbuka iwanyu uraza ngo ugiye gushaka akazi hari ibiki ariko uzi kuri mbwa akazi marataraga cyane. Ngo ni imbwakazi. Yoda. Niba ni imbwakazi ndamaze. Uramaze. Ndamaze. Wamaze ibyo wanyu uja kujya ibyo kwa mubakire. Muraho, muraho. Wahajya wasize hano. Nyine Ugezwa n'iki? Hari ikintu ndi kubabaza. Mpuye n'abagabo hariya ndabarangisha, nyine bari kundangira umuti, barambwira ngo nigera kuri dogere siyusi 99 dogere siyusi ngo ndasanga abantu ngo mbabaze, namwe ndi kubabaza mwandagira ahantu nakura ku miti. Imiti? Ukora ni muganga? Kuri muganga. Eh, Mbonye muce muri bice kandi icyo ndagiye mukabagamo imiti. Utubonye mu biro mama, turi abaganga. Gusa niko ari kuvuga, vuga niba utarandagira ubyihorere. Wamurangira niba hari aho ukora. Ese ni umugabo. Ndabizi. Bamubyihoreye. Genda. Kugera ubu ndacahibuka. Mwezi minsi narwaye inzoka nanje uwo mwuga narangira. Ibyo ubundi nanjye ni nkayo ndwaye. Mbese nari ndi kurya nk'uri gusohoka. Noneho uragenda, hari abandi bahungu babiri urabona bari mu mihanda zino hepfo. Ino hepfo. Urabasanga iyo bamaze gukora barimo bari bangahe. Genda n'ubundi bari ku kirogo yiwe. Sawa, murakoze, nta kibazo. Nyura hano. Aha hano. Umwana wo hepfo. Sinzi aho uraca ari guca. Sawa, murakoze. Nuko rero genda, byararangiye. None nuna unaniwe kumurangira, none naho uri imbwakazi, byararangiye. Ntari Neza neza. imbwakazi. Bavuze ngo niba uri imbwakazi uramaze. Kadushete. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. There is God o. Will you keep quiet? Nakubwiye. Nakubwiye. Wagira neza. None se ubwo uri kugira? Gira gutya ubundi ugire. Muraho, muraho, muraho. Oh, sorry, sorry, sorry. Bravo, Don't bravo. cry, don't cry. Rero turababonye nyine, bari bandangiye hariya nyine, ni abagabo twahuriye hariya hepfo, bari bandangiye ngo nze ko mundangiye ngo ahantu ngo hari ahantu habaga imiti ivuraga inzoka, imitezi, imburugu, kilimanjaro n'izindi, n'imiteja n'imivuguto. Inama se nizo zarwaye? Oya, ni jewe wagwaye. Umuntu umeze nkawe, umusore mwiza ufite taille, arwara mburugu. Ntabwo nanjye nzi hano yaturutse. Ahubwo se njye ntabwo yafashe. Oya, ntabwo ifataga mwese. Akurinda. Will you keep quiet? Nyine nose mwandangira aramukareka mundangire. Imiti. Imiti. Kanze tumanze kamanze. Iryo sino nibyo ni ibiryo. Ikijyanye no kukurangira. Ndangira imiti nyine. Urazi se? Kega wikirisha. Mba ndamurangira. Mwandangira imiti. Sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. Wongere uhite ukata. Urahasanga nyir'imiti. Utasanga nyir'imiti. Urahasanga abantu babiri. Ni abantu babiri. Mbese reba ukuntu biba bimeze, ni nk'uko weho waba uri kuza guca hano, hariho abantu babiri guca muno, harimo akayira kagiye kwa nyir'imiti. Yego, niho Abantu urajya. babiri barakurangira. Ariko You think say you dey wise? hari abantu baducaho natwe turangiza tukamurangira. There is God. Ntibazagaruka. Ntibazagaruke n'ibiti Will you keep turayibona. quiet? Buriya nawe nicyo Okay, nunzebere. sawa, murakoze. Rero nicyo nunzebere yazize. Ushobora kugeraho nawe ntugaruke. Sawa, murakoze kan. Nta n'ifegi udusigiye. Ifegi n'ibirya nzariba kanguruke. Kandi batagaruka. Nze njye nzagaruka. Iyo ugiye ntabwo ujya ugaruka. Nzagaruka, murakoze cyane. Ntawagaruka. Murakoze, murakoze. Ugire na nyoko mugirane. Ngo? Yego, na nyoko ugirane. Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. Ariko Mana, iyo nsenga ndamutse mbonye izi miti, ndamutse zibonye, ariko si izi nizo nzira ebyiri, ni abantu babiri bambwiye hano ko ni abantu babiri bahari. Yemwe, yemwe! You think say you dey Hano wise? ntabahari, naha ntabahari, ariko nibutse neza bambwiye ngo nkate gutya ngo ndahura n'abagabo babiri kazamuka. Ariko ibyo nabyo ariko aha, kuko bambwiye ngo nigera kuri dogere Celsius 20 ngo ndampageze, naha ubwo niba ari aha, ubwo kirasege kunyeka ko ari gutya, ubwo ndagenda gutya. Okay, sha ndanazibona pe. Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. Ariko uzi. Uri imbwa. Mande, Sunday. Buriya bakwimara. You think say you dey wise? Buriya. Bari mu Pasika nziza. musarane. Uvuye ku musarane. Vuye mu ngunero none nuje kutoza. Ko baramumbwiye cyangwa ari imbwa. Ko baramumbwiye. Dore ukuntu ari n'ikibwa kikujya mu maguru gawe. Baracarira mu muhanda. Izo nizo miti baguhaye. Izo nizo miti. Za miti wazibonye. Za miti si wazibonye. Rero nakubwiye naguhaye inzoka bona none batangira nk'ibi. Kabona mi wacu Jojo nabonye imiti. Aho twakurangiye. Harimo uturabo n'utunuza twose. Aho na ko igihe mwanzengurukije ntabwo mwabwiye ngo ngende akata muri digeri surususu ntabwo nongeye guhinguka. Bo. Dogere serivisi nakurangiye wazigiyemo neza ntabwo wibeshe na dogere. Nta na korodone nibeshe. Hose nazengurutse ndazenguruka ngeze hano cyangwa. Wibeshe ntuzimwe. Uragiye muri dogere serivisi Bine. Inene kubwiye ahantu urakata ukabenge. Turabambwiye muri 20 wambwiye muri Nakubwiye muri 20 n'urugoteranya henye. Ariko abibwa ni mukotsi imitwe. Kandi abantu b'ibikara ni ibigwini. Ibigwini. Reba reba ukuntu ameze niyo mpamvu. Mbese iyo ugenda ukajya W'imbwa yotsa inyange. Oya nubwo atari imbwa asa n'umukara. Abimbwa botsa ifu. Ariko nuko wari. Ako nta kibazo sibyo reka tubyihorere. Hari igihe nanjye muzasanga hari ahantu nyoboye tuzabita. Kumbabaje ntarakujyanye. Nta kibazo. Ibyo mukoze murabibonye. Muze mubisarure. Isi n'imyenda zagukikiye. Yego mwana. Nata mwasa. Nuko muri benshi, nuko muri benshi. Nuko muri benshi. Nuko muri benshi. Nuko muri benshi. Hari umunsi nanjye muzasanga ndi umwe. Cyangwa umwe ari umwe. Data kano kantu to. Aka kantu. You think say you dey wise?